mu rurimi rwitwa Sanskrit, Sanskrit n'urwa kera mu Buhindi ni narwo rukomokaho nyinshi mu ndimi zivugwa mu bice Buhindi bubarizwamo n'ubu hari abakiruvuga rukaba rumwe muri 22 zemewe gukoreshwa mu Buhindi. Muri urwo rurimi rero ijambo karma rivuga ngo igikorwa. Mu ngufu zisanzure, karma nk'igikorwa ihinduka umugenga w'ibiba ku bantu hafi ya byose mu buzima bwabo. Nuko bifatwa ibyo ukora wowe ari nabyo bikorwa byawe bikagena nawe bizakubaho. Muri rusange kandi karma iyi nayo ngo ikaba nk'umucamanza nyawe mu buzima bw'abantu. Urahemukira abandi, karma nayo ikwibekire. Niyo wakwepute cyangwa ukajijisha abantu ntihagire ukuryoza icyo ari cyo cyose, ariko kandi karma iyo ngo izakwishyuza uko byamera kose nk'uko nanone neza nayo byatinda byatebuka, nayo ngo ubusanzwe uzayisanga imbere igutegereje bikaba uko nguko no ku nabi yawe ku bandi, nayo igihe runaka ngo uzayisanga isutamye ahantu runaka muri rimwe mu makorosi y'urugendo rw'ubuzima, nawe haguruke kujwigirize. Nuko karma ibigenza. Ni kenshi abantu bahura n'ibyago abandi bagaca inyuma batawa. Iyo ngo ni karma mbi baba bari kururiye ubwabo barahemutse, none karma nayo irabahindutse. Karma muri filozofiya nk'iyi ngiyi nta kindi icyo nayo ikaba filozofiya ishingiye ku ruziga rw'igikorwa n'ingaruka zigikurikira. Karma nk'ingufu zigenga ibihano n'ingororano ku bantu, icyafatwa nk'amahirwe cyangwa ishaba, ibyo byose bijyana na karma nziza mu gihe umwaku n'icyo rimwe twita amahirwe make nabyo bikajyana na karma mbi. Byose buri gihe uko nguko ngo bikagengwa na karma. Abandi bakwitegereza ibiba byose bakagira bati ntacyo, buriya karma irarora izishyuza buri wese, kandi urubanza rucibwe mu buzima bwo ku isi atari ibyo gutegereza ubuzima bwa nyuma y'ubuzima bw'umubiri n'imibereho yo ku isi. Karma irahari nk'umucamanza. Iyo ni karma mu bisobanuro byinshi bigarukwaho, ariko kandi karma iyo nayo muri ibyo byose ikagira amategeko 12 yayo atuma abayakurikiza mu bantu nabo ngo babasha kwiberaho mu mahoro mu mutuzo uzira guhangayika n'ibyago bitabarika ngo n'ubundi abantu bashobora kuba bikururira mu buryo kenshi ubu batari na ngombwa. Itegeko rya mbere rya karma ni law of cause and effect. Ubwo ni itegeko ry'isano buri gihe barizwa hagati y'ibintu, aho kimwe kiba impamvu y'ikindi cyangwa se gikozwe kikageza ku kindi kigomba kubaho nk'impamvu y'icyakibanjirije cyagiteye cyangwa se nanone nyirabayazana y'icyo ngicyo gikurikiraho. Ni combination of action and reaction, muri make y'igikorwa n'inkurikizi zacyo. Mu buzima bw'abantu yitegeko nk'iri ngiri kuri karma ngo ni igikorwa gikomeye cyane, bivuga ko ibitekerezo ibyo ari byo byose wirirwamo ari nabyo bigena ingufu zikubarizwaho cyangwa zikubarizwamo, ibyo bikagena na byijanisha ritari rito ry'ibikubaho. Utekereza nabi igihe cyose ukirirwa muri ibyo ngibyo mu mpungenge zidashira, ibyo byago n'ibibuhora rimwe na rimwe wibwira ko ari ukwigengesera, ko wikanga ko ari byo byakubaho, ibyo ukabibamo ni nabyo n'ubundi bikubamo. Kuko ingufu zikubarizwaho cyangwa zikubarizwa maraho ngaho zihora zizunguruka, zikaba ari nazo rero rukuruzi y'ibikugana wowe. Iri tegeko rya mbere rya karma rigasaba ko icyo wifuza ubwacyo kibamo ukakigendera kikakubamo nacyo mu mutwe, umutima n'intekerezo zose. Ni ihame ngo ridatandukana no kuvuga ko usarura buri gihe ibyo biba aho intekerezo zawe ziba, akaba ari naho nawe uganishwa ukakira buri gihe nyine ibizibarizwamo bidashobora na rimwe gutandukana na gato. Itegeko nk'iri ngiri kuri karma rikavuga ko nk'urugero niba ushaka urukundo ibi byo gukundwa urahera ku kwikunda ubwawe, nicyo gikorwa cya mbere ayo marangamutima wifiteho agenda ahwana n'ay'abandi bakugiraho mu ngufu zigusohokamo buri gihe muri bo cyangwa se nanone impande zabo. Itegeko rya kabiri kuri karma ni law of creation, itegeko ryo kurema. Mu isanzure abantu ni ibiremwa, ariko nanone by'ubushobozi bwo kurema byinshi nabo. Iri tegeko rigaragaza ko ibintu byanze bikunze bitikora gutyo gusa ku bantu ngo bibasange, bimere nk'aho nta ruhare na ruto babigiramo, siko bimeze ku bantu. Kugira ngo hagire ibikubaho, ibyo bibe byagushyikira nabyo bisaba ibikorwa ukora wowe ubwawe. Aha si ikibazo cyo kwicara no kuvuga ngo byanze bikunze, buriya hari icyo nagenewe, ntaho kizajya kizaza uko byagenda kose. Ku rundi ruhande ngo wakamenye ko nawe nk'ikiremwa umuntu uri umuremyi w'ibyo ukeneye gutunga kubarizwamo n'ibindi bitandukanye, nk'uko ugomba gukoresha ibintu bitandukanye nk'igihe cyawe neza, impano n'ubumenyi byawe mu nyungu zo kurema ibyo ukeneye no mu nyungu z'abandi impande zawe. Ni itegeko rya kabiri rya karma. Itegeko rya gatatu rya karma ni uguca bugufi, humility. Icyo ngicyo ngo ni ikintu kibura ku batari bake mu bantu, cyangwa nanone bakacyitiranya n'ibindi byo kwibwira ko guca bugufi ari ugutega imisaya abandi bakayihonda inshyi ukicecekera ukenderezwa ugahora, cyangwa se ukabutatsinyuka kugaruka ku by'indashyikirwa wakoze ngo abandi batavaho bavuga ko wikomanga gatuza. Si ibyo
mu gusobanura ko guca bugufi ku itegeko rya karma nayo ifatwa nk'umugenga cyangwa si igenda ibishyikira abantu. Paul Harrison washinze ikigo Daily Meditation asobanura ko mu itegeko nk'iri ngiri ibyo bivuga guca bugufi bihagije ku buryo wakira kandi ukumva ko wowe ubwawe cyangwa se uko byamera ko ufite uruhare mu bikubaho ubu ngubu, kuko bikomoka byanze bikunze mu bikorwa byawe byabanje cyangwa se bikorwa wanagizemo uruhare, aho kuba wahora buri gihe ugereka ku bandi ibyago byawe, kuko niyo haba mu ruhare rw'abandi n'ubundi uko biri kose n'impamvu izarizo zose nawe ngo ubifitemo uruhare, kenshi usanga udashobora guca bugufi bihagije ngo urutekerezeho biturutse ku kwikunda gukabije no kwirengagiza igice kimwe cy'ukuri kukubura guca bugufi nyine. Kuri karma, itegeko rya kane ry'ubuzima ku bantu mwese ni law of growth, itegeko ry'ubukure, gukura. Gukura ni igikorwa ubwacyo gitangirira imbere muri twe indani. Mbere ya byose, kuba hari icyiza wakorera igihugu cyangwa sisi wowe ubwawe muri rusange, icyo wagira uruhare wowe mu guhindura cyangwa sumarira abandi icyo ari cyo cyose nk'uko benshi babigarukaho, ibyo byose bitangirana buri gihe nawe ubwawe. Impamvu ahangaha iba ku impinduka n'ibikorwa byagira icyo bimara, ndetse no gukura uko nguko ubwabyo cyangwa kwaguka ari ibintu bitangirana nawe ubwawe mbere yo kugira ibindi byo ari byo byose wageraho cyangwa wagezaho abandi. Kugira ubugenzuzi bwuzuye kuri wowe ubwawe nicyo cya mbere. Ikintu cyangwa umuntu wa mbere wakagizeho ubugenzuzi bwuzuye, icyo ngicyo nta kindi nta nundi, ni wowe ubwawe wenyine. Kwigenzura ntabwo ari abandi. Wowe mu kwaguka kwawe uhagaze hehe, ute, ungana iki, wishimye ute, bingana iki mbere yo kugerageza no kwemeza ko hari abandi washimisha, ufite buzima ki, buteye bute mbere yo gutekereza ko hari ubw'abandi wowe ngo uzahindura cyangwa ukagira uruhare rwarirwo rwose mu kubugira bwiza. Gukura nk'itegeko rya karma bigusaba no kuba ushobora kwakira ibikubaho uko byaba bimeze kose, ibyo bishoboye bingana iki wowe. Gukura nk'itegeko rya karma muri rusange ni ukwigenzura wowe ubwawe, ukiburanya, ukitsinda, ukihindura wowe ariko wagatangaza ushobora guhinduka koko buryo igihe kinini imbere yo guhugira ku bandi n'ibindi bikuri iruhande bitari bike. Ubukura ahubwo kuri iyi ngingo ni ukumenya kwihugiraho bikomeye imbere y'ibindi byose no kwihindura nyine wowe, wowe wagatangaza washobora kubako cyangwa wakwigezaho. Itegeko rya gatanu rya karma baryita law of responsibility, itegeko ry'uko mu buzima udahunga ibikubaho. Ni itegeko rikwibutsa ko umuntu uri we uwo mufiteho inshingano z'ibanze n'ubundi ari wowe ubwawe, reka kubuza buri gihe rero kwibwira ko hari abandi bashinzwe ibyo ukeneye n'ibigomba kukubaho. Gushakira ibisubizo byawe ku bandi bitanatana no kubagira no kubahindura abanyirabayazana bibikugendekera nabi muri rusange ni itegeko rya karma rihuza uwo ari we wese n'amahitamo yawe yahashize, amahitamo wakoze mu bihe byashize cyangwa se unakora n'ubu. Itegeko rya gatandatu muri aya ngaya y'ubuzima hashingiwe kuri karma ni law of connection, itegeko rihuza inzira z'ibikorwa byawe byo mu bihe byashize, iby'ubu n'iby'ahazaza, byose hamwe bikabyara umuntu umwe, kuko ngo bitajya bitandukana na gato n'uwo uri w'ubu. Akaba hanini ngo umuntu wagenwe n'inzira z'amahitamo yo mu bihe byashize kongeraho ibikuranga mu ntumbero yawe y'ahazaza. Ku mwanya wa karindwi w'amategeko 12 y'ubuzima n'iby'abantu bacamo bijyana na karma bigena haza law of focus. Focus ni ikintu gikomeye cyane mu buzima. Kugira icyo uhugira hakaba ari cyo hagaciro kuruta ibindi byose, umwanya n'ibitekerezo byawe hafi ya byose. Ni focus mu buzima, gukurikiranira rimwe ibintu byinshi ukaba uri muri baka kanya ugasimbukira kuri biriya mu kandi gakurikiraho, ubushize wari muri biriya ubu ngubu uri mu bindi. Ibyo ni byo byitwa kujagaraza ingufu zawe ubwawe, bikarangira rimwe zisa naho ntacyo zimaze, amaboko yawe ukayandagaza hose ukayacyura nta musaruro namba. Guhugira ku kintu kimwe, kugikurikirana neza mu mfuruka zacyo zose kuvaho gihera niyo kigarukira ukabyitaho ngo ni ingenzi cyane mu buzima. Ariko nanone bikaza kuba karusho mu gihe wihaye ihame ryo kugenderaho ugira uti ikintu kimwe mu gihe kimwe, bikavuga ko icyo kimwe ubanza kumenya ko kirangiye, kimenyekanye neza niba ari cyo wigaga koko cyangwa se nanone ari cyo ukora ukaba ukirangije noneho ukabona gukurikizaho ikindi. Kugira ngo ukurikire ikintu kimwe, ibyo nabyo bigusaba kugira amahitamo nyayo y'ibyo ugomba guhugiraho, ntuto umwanya mu bitagira akamaro. Niba ari iby'agaciro gusa ukurikira rero, gufata kimwe cyonyine gusa akaba ari cyo ukurikira ngo birahagije mu buzima. Itegeko rya munani ku buzima buboneye hagendewe kuri karma ni law of giving and hospitality,
uratanga ubundi wakire bikabukwa ibintu bigomba kugenda utanga buri gihe bigufitiye n'ubundi akamaro siko akundi bimenyerewe mu muhanda hagira ugusaba wasanga nta giceri ufite ukabudashobora kumuha inoti yawe inoti kuko ngo usanga igufitiye akamaro naho cyagicirika akaba hafi ntako ku buryo niyo cyatakara cyangwa ukagitanga byose ari hafi kimwe suko ibintu bikwiye kugenda love giving and hospitality ni itegeko rya karma ari gusaba kumva neza akamaro k'ibikorwa byawe nyirizina n'agaciro kabyo niba ari igiceri gusa witeguye gutanga wowe kuba babaye ugikuye muri miliyoni nyinshi zawe nta nari mushobora kuzibarira cyangwa se kuzabarizwa mu mubare w'abagize intego gufasha abandi ibyo urabizi nawe niba hari inyungu rero cyangwa se amahoro byava mu gufasha ibyo ngibyo wowe ntabwo uri mu babitegereje nawe urabizi ni itegeko rero naryo rijyana no kwakira ibyo watanze cyangwa ibigusohokamo n'ubundi bikitwa nanone gusarura ibyo wabibye ushaka amahoro ni ibikorwa biyabiba mu bandi ibyo ngibyo nibyo ukora nawe bikayakugezaho no gutanga no kwakira ku mwanya wa 9 hazi itegeko bita love hand now irijyana ari gihe cy'ubu none haka kanya kandi hano ahuri mu buryo karimo bigena kubaha amahoro ngo ntabwo bizatandukana n'ubundi no kuyiha muri ako kanya akanya kubu ubu bugezweho ku buryo bituma mara gihe kinini utitaye ku byagenze nabi mu bihe byahise niba mu mwanya ugezweho uri kubaho ubu ngubu ako kanya uharira ibikwihera amahoro gusaho nanone guhangayitswa na byinshi mu byahazaza cyangwa ibyahise mu bintu byoroshye cyane mu kwiha amahoro buriya ngo ntuzana buri rimwe kwiyicira akajisho ubwawe ngo utere n'ijisho impande zawe wibwira uti ngewe ndiho ahangaha ndahari ndanakaza ahubwo burya byoroshye cyane nk'ubwo ushimishwe no kuba uri aho ngaho mu gihe kigezweho cyako kanya ku mwanya wa 10 haza love change itegeko ry'impinduka z'ibintu mu mategeko ya karma iyo hagarukwa kubiba ku bantu mu buzima bwabo hafi bwa buri munsi hibutswa kuko byamera kose amateka n'ubundi yisubiramo nta kabuza kugeza igihe niba kwisubiramo kwayo hari icyo bigutwara ubwo ngo bwo wigira ku byabanje kugira ngo byekongera kukubaho niba byari bibi cyangwa se utabyifuza utifuza no kongera kubisubiramo impinduka kugira ibyo ukora mu buryo butandukanye n'uko usanzwe ubigenza byumvikana neza ko ikizabiva mu gitandukanye n'icyabaye imbere y'izo mpinduka ku mwanya wa 11 mu mategeko 12 ya karma haza love patience and reward itegeko risaba kwihangana buri gihe no kumenya gutegereza ingororano utitaye ku gihe byatwara kenshi ngo mu gutegereza hazaza hezo wari we wese abakwiye kumva ko abikesha ibikorwa byiza kuri ubu ngubu ibyo rero nabyo ngo bigasaba kutabihagarika na rimwe bikaba bihoraho utitaye ku gihe naho ku mwanya wa 12 mu mategeko ya karma ari ibi bijyana n'ibiba ku bantu mu buzima bwabo bwa buri munsi hazi itegeko ry'ibisobanuro bya buri kintu n'inganzo yakivaho ngo hagire ibindi bishyirwa mu bikorwa ricyo bikomotseho love significance and inspiration bikavuga kandi ko buri wese mu buzima bwo kwisabamo abafite icyo ayikoraho n'icyo uruhare rw'ukorwa abarungana kose rumara ku bandi n'ibimuri iruhande buri muntu ngo hatitawe ku buryo abandi baba bamufata ibikorwa bye mu gihe akiriho mu buzima bwo ku isi nabyo biba bifite icyo bihindura cyangwa byakongera ku isi iruhande rwe ku buryo itegeko nk'iri ngiri rigaragaza ko buri wese buri gihe haba hari ubutumwa bwihariye aba yaravukiye kuzuza akaba ari ubwe wenyine ubufite abandi nabo bakagira ubwabo buri wese ubwe ikaba n'impamvu mu itegeko nk'iri ngiri ngo gukwirakwiza no gusangiza abandi ubumenyi bwihariye n'impano zibukomokaho ngo ariyo ntego mu buzima isumba ibindi byose buri wese yakagize mu bandi